Ujyanye he telefone? Ehe, witwa ehe? Ndikubaza, ndagukubita buranga inama ikingira. Ni iyawe, ni iyawe, ijyane, ni iyawe. Oya, nanjye nari ngiye kureba isaha. Kanyiba wakijura we, nta n'isoni, nta muntu ujya umenyera buriya ngenda umuntu mubi. Kanze Akira, oya, akira, akira. Abone ko Akira, ngira wakigabo we. Akira, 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 akira. Okay, sawa. Undi munsi Ntabwo ntuzongere. ni ukuri kw'Imana, mbabarira. Umugore wese uzajya ubona ujye umutinya akireze. Kigali ibisambo. Ayiwe Imana we, ndetse bazi kujya umukuyemo ijisho, noneho ndebera ibintu wishemo bitumye n'umwana w'abandi abura ijisho. Mana, ubu se di wazize iki? Ngenda amashu bateka si bite byawe? Sigaho nsuzugurwa gato nyuma yo kunsuzugura ejo bundi no kunyita amashu. Njye nabaye imboga kuva ryari? Urafata iki ngo umenye? Fata iki? Urebye ubona yuko mbishaka ntajya kubyiha wowe umenyera mu nda yanjye uko hameze se? Ntiwambwira icyo ufata? Ntacyo nshaka, ntacyo nshaka, ntacyo mfata. Kandi amahoro, ntukomeze kunsakuriza. Ubuse turisangaye nyine, turisangaye. Isaha y'i saa 8, kuki nza simbisanga hano ku meza? Ntese wagira ngo mahishe icyari amafaranga wasize? Wabuze amafaranga yo guhaha? Wayamaye se? Tugiye guhaha. Ntabwo uri kuyabona se? Ibiceri dese wabiguhaye? Ibiceri desa uzi aho biba byavuye? Ubu kuva mu gitondo ntabwo iki ibiceri desa uzi kugira ngo ngende nyabone aho nyakura, uzi imvune mvunika? Basi. Wabimenya gute se ubyuka uturamye ahangaha nta kintu ufite cyo gukora wowe? Nze ufite mino basi 1000 cyonyine. Uzi aya mafaranga mfite se? Uzi yapangiwe iki? Uzi araye iki? Urinjira mu mafaranga mfite ko nkuhaye guhaha, wagiye ukaba ari uhahisha akundi gara bite byawe? Nose nkubaze, mu bana babiri ufite hariya basi harimo n'irindazi rimwe? Umbabarire kabisa, urabizi ko uriya mwana wa mbere atari uwanjye. Namye mbikubwira ibintu uri kumbwira ngo abana babiri ngo bararya ngo 200. Niba mushaka kurya, uheke ziriya nzu zijyane iwanyu. Sundi. Murye, nimumara kurya mugaruke. Uranyumva neza? Nse njyewe We, gara, ntundireho. nigeze nza kubana nawe Ntundireho. mfite umwana. Ntundireho. Iriya ndase abantu babyarira amezi 7. Babyarira amezi 7. Ado. Meze ute hano? Ushobora wasanga nta ma network ishobora. Shani fresh kabisa. Urahagana he ngo duhure, baby? Ese ubwo nagusanga aho? Kera nari ndi mu rugo ariko nta kintu nari ndi gukora. Sinzi niba rero hari ahantu twahurira ariko hatari mu rugo. Nze nkurebe pe, nari nkukumbuye. Ubundi nawe umbara ama stress mba mfite yose, baby. So, I love you. It's alright. Ubyuka cyicaye ahangaha kitagira ibintu gikora, kumuha amafaranga ubu. Sha baby, ngwino twinjire chérie, sibyo? Ariko uriya ryo urekana nawe, ukeneye kugera hano ngo mutekereze. Njye nari naniwe byandanje. Tujye ku buriri. Nzi waruhukira mu buriri. Uzi ko urubyiruko kare. Kubera? Uzi ko urugore n'umugore wawe. Umugore wanjye, ariko urugo ni urwanjye. Kereka umunsi azaba adahari, atarurimo. None se ubwo urinde uje hano kabiri kangaho uza hano mu ntebe ndi kumwe n'umushyitsi? Ufite ubwenge? Njye ndi kukubaza uyu mushyitsi utugendereye. Warasaze. Ntazi ninde. Kuba nkubajije icyo kibazo urumva narasaze? Se undi yaba afite imyaka ingahe? Nisi wamumbwiye cyangwa mwibwira, chéri? Hari ibibazo ambaza bikanira umujinya. Ntabwo bino bintu uzongera kubisubiramo. Ntukaze mu hano muri sitade kumwe n'umushyitsi. Turi kugendana. Urinde ndi umugore uri Umugore we. Hanyuma njya muri kimwe. Uri kuranyiba we, uranyiba. Uyijyanye he telefone? Ehe, witwa ehe? Ndi kubaza, ndagukubita buriya ngo inama ikingira. Ni iyawe, ijyane, ni iyawe. Oya, nanjye Nasoma. nari ngiye kureba isaha. Uranyiba wakijura we, nta n'isoni, nta muntu ujya umenyera buriya ngenda umuntu mubi. Kanze mwereke. Akira, oya, akira, akira. Wamenye ko nta Akira, mikino ngira wakigabo we. Akira, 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 akira. Okay, sawa. N'undi munsi Ntabwo ntuzongere. ni ukuri kw'Imana, mbabarira. Umugore wese uzajya ubona ujye umutinya akireze. Kigali ibisambo bari bakajyanye. Oh, iriya mbwa. Kuko urahasohoka vanga, shaka iyo ujye cyangwa ujye hanze. Sohoke se We. njye hehe? Sohoka, ntukaze Ahubwo kumva. sohoka hano. Ngwiki ase ubundi umuntu uri gusohora uramuzi? Chéri, nsohoke. Ugira gute? Nsohoke. Hari ndi ugusohoye hano. Umunsi nzakubwira ngo sohoka, uzaba ariko uzasohoka. Sohoka hano. Ine. Sohoka hano. Wiyanga. Ariko ubundi warasaze wowe, bite byawe? Warasora warakubatse. We, iyo wifashe ugashaka Umugore wawe kumwitira. ndamwiyamye. Sohoka, haguruka, sohoka we, toka. Ese Sohoka. Mabuja, ma isuwe. Sohoka. Umugore Wanga. wa mugabo bigenze gute? Ibyo wowe birakureba. So urinde ko Wa nshaka. mugabo we, twarwanira hano inkundura. Umugore wawe uramukubita umubaze. Icyo ndi kuvuga. Urifata ugakubita umugore wawe urusha. We, ubundi bite byawe wabaye mwana? Nagukubita buriya, ndishoboye, ndishoboye. Rero dore kwa kundi ubavanga, umuntu akubita Utanibesha abantu. wongere kumukoraho. Ese we ni uwa We, Nibesha toka. wongere kumukoraho mpari ndagukubita. Sohoka, Wakiga sohoka. wanjye ndakwasa, ntabwo ndi gukina nawe. Si abantu bo muri Ubundi iyi ndayo Iyi. uri hano Ndaya ni wowe. uri hano mani. Ndayimenye inde? Sohoka hano wubahe. Ninde uri Nagukubita. Jesus. Sohoka kwanza wowe. Wowe, bite byawe kuri gukubita? Kurikira indaya yawe, kurikira indaya yawe, musohoka aho ngaho. Gara, reka nkubwire, niba ari wowe uba wazanye izina usanga hano. Winkubitira umuntu wanjye. Gara. Twubahe. Baby, chéri. Hora. Chéri Hora. wanjye. Mabuja, mabuja. Chéri. Hora, mana we, mana. Uza urinde ko nakuzi, bite byawe? Ndakwisoba, ndagusobanurira. Nyine urinde, bite byawe ko uje winjira hano nta muntu ukuzi? Bite byawe? Basi nyumva, uhore utuze, ndagusobanurira ukuntu byagenze, sibyo? Tuza, wumva utuje, bagiye, basohotse. Urinde. Tuza, tuza. Ngewe rero nohereje na mama wawe. Mama niwe wanyohereje hano kugira ngo nkemure ibibazo biri mu rugo. Mama wahoraga umuhamagara urira, atazi ikintu kiri kukuritsa, niyo mpamvu ndi hano. Kandi tuza rwose, ngiye kubonageza uriya mugabo sinzamwo. Wowe tuza, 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 wumva utuje, ndi hano rwose, nta kintu uraba. Tuza. Umugabo muzima azana indaya, azana indaya uhari. Abantu barahindutse kweri. Tuza, tuza. Wambabariye. Babaye iki? Basi wambabariye gara. Nta kibazo ufite? Ntabwo uzongera. Ibiki se kandi nta kintu, nta kibazo gihari. Niko uri kubabara? Yego. Yewe, pole. Wambabariye koko. Urimo urababara? Gira gutya. We garaze we. Uri Iwe mana uri we. kubabara? Pole. Reka kunjomba icyo kintu. Oya, pole, pole, nta kintu nakujomba pe. Mugira mera neza, mera neza. Uri Iwe. Iwe mana yanjye we, wambabariye kuko natazongera. Pole. Garaze. Pole, pole, pole. Ntabwo nari nzi ko uri kubabara, ntabwo nari nzi ko uri kubabara. Ni ukuri ugeze gutyo urababara. Maze reka mbanze kunyara. Ushaka kunyara? Yego. Maze Mugirire urunyara hano, nta kibazo. Bazibuka ko ndi umugabo wawe. Ndabimesa, nta kibazo. Wanziteye basi. Mbwira ikintu kiri butume ngubabarira. Yego, ndagikora ni ukuri we. Winsasurira mbese, ntabwo washashe. Yego, ngaho ndakumva kara, wambabariye basi. Kuramo password muri telefone. Nayikuramo gute kandi nziritse? Urayikuramo gute? Yego. Urayikuramo gute? Gara, wambabariye. Kuvuga. Ayiwe! Ayiwe mana we, bazi Reba mo hano. mbabarira. Reba mo hano, reba mo hano. Yego. Yego, zana nyikuremo. Tonda. Zana nyikuremo. Bazi mbabarira. Hamagara, hamagara, hamagara indaya yawe. Yego. Gira vuba. Bazi dore reka nyavuga ngaho, bazi nongere kumukubita gara. Uvuge umeze Gara, neza. wambabariye. Umva se. Vuga umeze neza, kandi ikindi mubwire ko tutakiri hano, twagiye. Mubwire aza kurebe. Ntabwo iri gucamo. Iri gucamo. Uribeshya ugataka. We garaze we, wambabariye gusa. Indaya nifata telefone nawe. Babare. Aho nijyana naho ugerayo. Neze ko atari neze, kuki ushaka ko mpamagara iti? Muhamagare. Nyine basi reka mwihorere. Muhamagara, umubwire aze hano kureba, umubwire ko tudahari. We mana we, mana we, dore ntabwo ari kumfata, ntabwo ari kwitaba. Itaba. Ado, ado. Oui baby. Waje ukandeba mu rugo. Waje ukandeba mu rugo. Ngwino undebe mu rugo, ndagushaka. Ngo ntabahari, bagiye. Yego, ntawe uhari. Yego. Uhite winjira, uhite winjira. Ayiwe. Gara, wambabariye, kaho namuhamagaye basi, ngaho mbabarira gara, gara, none ngaho nzitura basi. Guma aho ngaho, guma aho ngaho. Ayiwe. Iwe mana we, ndapfuye we, mana we, data we, iwe imbavu. Chérie. Baby. Naje. Mana ishimwe ko badahari. Uri hese? Ah. Chérie. Baby. Nshinzi kaze neza rero, imboga zizanye. Uri kujya he? Uri kujya he? Uri kujya he? Ko uyu munsi ari njye nawe, ngiye gukubita ku buryo. Baby. Baby, naje nyine. Urumva umeze ute rero? Nyine uzamara urugo kumara Reka reka. uje kumara kimwe mutwara abagabo b'abandi. Utubwire. Ndaya. Ntabwo ari nari nje kureba. Tuza, tuza. Mumbuba ni ukuri ntawe nzongera no kumuvugisha. Umva 54 yarakuvugisha. Ntabwo nzongera no Ukomeza gukubitwa. Sinzongera no kumuvugisha. Mbese umuntu ntabwo ari wowe wayimuguriye. Iyi shakoshi ariko Ntabwo ari wowe wayimuguriye. Ni ukuri. Reka nkubwire, ntabwo nzongera kugaruka, ntabwo nzongera kuvugana nawe, mumbabarire. Umva hano yakwitabye boss we. Ni ukuri ntabwo nzagaruka. Akubita. Yakwitabye. Ni ukuri umugabo wawe ndamureka. Yesu we. Ndamureka. Genda muzitura amaguru wowe. Mubyeyi wawe. Bakubita ariko ukuri kugira Eh, undi kumenya ko ndi umu aricyo cyagihe unkubita urushyi igihe wankubita icara hariya se vuba aricyo igihe wankubita urushyi bukaba ko ndi umubyeyi. Sinzongera no kumuvugisha. Nta nukuri ubundi se uzamuvugisha tutakibona kugira ngo nta maso uri Ni bukure hano. ukuri boss, ibintu byose razanye mu bigumane aho mundeke ngende. Ni ukuri. Ubu bwana wiyambika ukajya gutwara abagabo b'abandi. Ni ukuri. Ibintu byose nazanye bisigarane aho basi undeke ngende. Dore Ndakwinginze. Ibi ni byo byatumye Ni ntwara umugabo. ukuri ntabwo nzongera no kumuvugisha, ni izina ry'Imana. Icara. Ndazwa aho ngaho sinzongera no kumukora. Mwegeranye. Ni ukuri. Oya, mwegere. Reka Basi wa Mufate, mufate, mufate. Mwegere, mva icara neza ibyo bagikina. Mufate. Wamubwiye akandeka, reka Nzitura. Icara neza, icara neza. Yagamije wenda. Oya, reka mufashe. Icara neza, icara neza. Ese igikobwa. Icara neza abana, icara neza, icara. Ni ukuri mumbabarire. Icara, icara. Baze nyine winkubita. Ngo winkubita igikobwa n'umutima ugize. Uyu mugabo uramukunda? Ntabwo mukunda. Uyu mugabo uramukunda? Ni ukuri ntabwo mukunda. Ntabwo mukunda, winjizwa. Ni ukuri amafaranga, ni ukuri. Amafaranga. Ndamureka, ni izina ry'Imana, ndamureka. Sinzongera no kumuvugisha. Ntabwo umukunda. Ni ukuri. Wabyumvise? Gani munde. Urimo urabyumva? Do sinzongera Uri kubyumva? kuvugisha umugabo wawe. Do ni ukuri, do ntabwo mukunda. Wumva, Ni uretse. ukuri. Edi, Ni ntabwo unkunda. amafaranga. Udatunga umuryango Edi, amafaranga. ntabwo unkunda. Ntabwo wabyumvise? Kari kubeshya. Wabyumvise? Sinzongera. Noneho rero hari ikintu Ni kimwe ukuri. utazi. Asubiza ko nyine nemeye kubabara kubera wowe Umugabo rwose. wese. Reka mubwire. Ntabwo nzongera kumuvugisha n'izina. Mujombe, mujombe. Ni ukuri. Ni ukuri mumbabarire. Ntawe uzongera kureba umugabo wanjye. Ntabwo nzongera. Ni udo singuyu mugabo. Yarasibye vuba. Garagara, Yesu we. Uramujombye koko. Gara. Ndabibwira polisi. Izina ryanjye ukuyemo. Gara ye, gara gara gara. Uzi ko umujombye bya nyabyo. Ah. Umuntu wese uzongera gukenera ko akurwamo ijisho cyangwa Gara bazi neza umuzijije iki bazi. Kirekera hano twigende. Gara bazi mwana we. Kajya kunywa akantu kuko ngize ibyo nkora, ndaje ndakubohora nsigara. Iwe mwana we. Nese bazi kujya umukuyemo ijisho noneho ndebera ibintu bishemo bitumye n'umwana w'abandi abura ijisho mwana. Ubu se di wazize iki? Barasunika bebe. Cyakoze. Ibi bintu rero. Wari ubikumbuye, ubu ugiye kubiguha ubuzima bwawe bwose. Songa barize. Iyo umuntu afatiwe mu ikosa ahita abona ko yari yararengereye cyane, kandi mbabariye ko wenda ukuntu nakwitwayeho bitari sawa, sibyo? Ubu ngubu ni Ese njye nawe. amakuru n'ibikapu? Urabizi nawe rwose, ndi gupakira ntiwandeba Ese koko mabuja. Ese ugenda se? Mbise ngenda, urabizi ndi umubyeyi, mfite abana, nasize abana mu cyaro, urumva. Nta kibazo, chérie. Hashize igihe rwose n'ababona nanjye mama akunda. Uzamudusuhurize ni ukuri pe. Oya, Turashaka no kuzaza nzabasuhuza, kumusura. nzabasuhuza. Kandi urabyumva n'inshingano Uzamubwira ngo nari mfite. yarakoze, urugo rwanjye rwari rwarananiye, wamfashije kurushyira ku Chérie, murongo. shaka akantu rero uhereza Ana kishime kuko Oya, nta kibazo. Nanjye Nta yatumye kibazo. mbona ko ibintu nari ndimo bitari Ngende sawa. kumva atataye. Nta kibazo, kubera ko nizo nshingano zari zaranze. Uzagaruka kudusura ryarana? Basi shyiramo nimero mushyire agatike, ubuse igihe umaze ntabwo waba ugifite itike. Ushiraneho n'ako araza kugurira Meri nagera mu rugo. Ahubwo nabo bariya abana barya ngo ufite Aye. abana. Mfite abana batatu. Ehe. Wabyaye imburagihe, ariko wamukurikizaga afite Ubu minerval bimeze ite? Barakuze nabo, ntago. Ni hatari. Kandi musigare amahoro rwose pe, Turashaka kuzaza ndanabishimiye. gusura mukecuru ejo bundi. Yarabakumbuye buriya, bantumyeho abakumbuye. Mushyiriyeho desi aba yarangije ko. Ariko nawe uziyeranje. Umugisha, murakoze, murakoze. Nawe warakoze pe, ntabwo nabona icyo nkwitura ni ukuri. Ntuzabive. Rero ko ngenda imodoka itansiga, dore imodoka Akazi z'i Kigali mbona baza kudusura, ni ukuri warakoze. Ni ukuri mabuja, nawe uri umubyeyi mwiza pe, nzajya ngaruka ni ukuri, kandi murakoze, Imana ibahe umugisha, urugo rwanyu rwose imigisha myinshi. Ngaho murabeho. Sawa, nta kibazo. Burya bwumva tubereye iki? Uzi ko yoherejwe na mama, ni inshuti yo mu rugo, ariko njye ntabwo nari mwiza. Chérie, njye nawe ni forever, bébé. Ntabwo bizongera? Wapi. Yego. Ubundi tuzatandukana n'urupfu pe. Ah, ntabwo natuma rudutandukanya, tuzaguma. Tuzajyana. Tuzarwambara. Bagira abana bacu twabasize.